turabasohoje ikaze kuri Center for Elite. Turi mu rukurikirane rw'ibiganiro rwiswe turushaho gusobanukirwa n'imyifatire yacu ndetse n'iyabo tubana. Mu kiganiro cy'ubushize twarebeye hamwe inkomoko ya Busikologiya nyirizina nk'urwego rwihariye rw'ubumenyi, ariko kubw'umwihariko twibanda ku iyigamyifatire n'imyitwarire. Twabonye kandi uburyo Busikologiya yaba yaravutse ku bumwe bwa fiziyolojiya na filosofiya. Tunabararikira gukurikira ikiganiro ku rusobe rw'ibitekerezo by'abahanga byubatse Busikologiya kuva ivutse kugeza uko tuyize ubu ngubu. Uyu munsi rero turarebera hamwe igice cya mbere kuri iyo ntambara y'ibitekerezo yubatse Busikologiya kugeza ubwo iyiha isura tuyibonamo kuri ubu. Gusa aha turibukiranya ko muri rusange intambara y'ibitekerezo by'abahanga akenshi yubaka aho gusenya, kuko impande zose zihanganye muri yo ziba zifite ukuri ku rugero runaka, bityo abagenewe ibyo bitekerezo iyo basesenguye bagakuramo ubumenyi bukungahaye mu bitekerezo. Reka turebere hamwe impine y'ibyaranze Busikologiya nk'urwego katozi rw'ubumenyi n'imyigire, uko abantu batangiye gusesengura imyifatire y'abantu n'inyamaswa ndetse n'ubudasa mu myumvire bwaranze abahanga ba mbere, ari nabwo bwakuruye intambara y'ibitekerezo turi burebere hamwe. Iyi ntambara rero n'ubu budasa mu bitekerezo akaba ari byo byaduharuriye inzira ndetse binaduha ubushobozi nyabwo bwo gusobanukirwa byimbitse imiterere y'imyifatire ndetse n'ibijyanye n'ubuzima bwo mu mutwe. Ubwo intambara yarotaga rero ari mu gihe Busikologiya yakuraga kugeza ubwo iba urwego rwihariye rw'ubumenyi. Muri icyo gihe hagiye havuka amatsinda atandukanye y'ibitekerezo yari ahanganye anahatanira gutanga umurongo mushya wemewe nka nyawo wo kumva no kwiga ubumenyi bw'imyifatire. Ibi bikaba bikubiyemo imyumvire cyangwa ibitekerezo cyangwa se n'imyizerere imwe n'imwe yerekeye imyifatire ya muntu, harimo ibijyanye n'uburyo ikora, ingingo nyazo zikwiriye kwigwa ndetse n'ubwoko bw'ubushakashatsi nyabwo bukwiriye gukoreshwa mu kwiga iyo myifatire. Gusa aha nubwo muza kumva guhangana no kuvuguruzanya gukarishye kw'abahanga ku bwoko bw'imyifatire y'ingenzi yagakwiriye kwigwa, bose bemeranya ko kwiga imyifatire bigomba kugendera kuri gahunda ya gihanga. Ibi bikaba babihera ko gukoresha uburyo butunganyijwe neza bwo kubaza no gusubiza ibibazo by'impamvu abantu batekereza, bakora cyangwa biyumva uko babikora, bigabanya ibyago byo kutagera ku myanzuro nyayo kandi ikwiye. Gusa nyine hakenewe uburyo bwinshi butandukanye kugira ngo tubashe gusobanukirwa ubwinshi bw'imyifatire kandi toroshye kumva y'umuntu, ari nayo nyungu ikomeye twakuye muri iri hangana ry'ibitekerezo by'abahanga. Reka rero tudatinze turebere hamwe muri make uburyo intambara yagenze, ibyo yari ishingiyeho ndetse n'uburyo yaba yaragiye ihindura ibyerekezo ku bijyanye n'imyumvire y'abahanga mu kwiga no gusobanura Busikologiya nk'iyigamyifatire. Ubundi busanzwe Busikologiya ivuka yavukiye mu bahanga bo mu cyiciro cy'iyigaroho. Iyo ntambara rero ikaba ari naho yatangiriye bahangana hagati yabo, nubwo bose bayibonaga kandi bakanayisobanura nk'ubuhanga bwo kwiga roho. Mbere na mbere ihangana ryabanje hagamijwe kumenya uzitwa umubyeyi w'urwo rwego rushyashya rw'imyigire rwa rovutse, noneho nyuma biza no gusatira ikigomba kwigwa kuri roho y'umuntu kugira ngo byemezwe ko iyo myumvire yaba ihwitse koko. Ni muri urwo rwego mu y'igihumbi kimwe 1879 iri Busigi mu Budage, ubwo umuhanga wiriho mu wundi watangije laboratwari ya Busikologiya kubera umuhate yagaragaje mu gukora ubushakashatsi bwimbitse ku myifatire y'umuntu mu buryo bugiye kuri gahunda n'ubwa siyanse, niwe muri rusange abantu benshi bemeje ko ari wese wa Busikologiya nk'urwego rwihariye rw'imyigire. Uyu mugabo nubwo yari yaraminuje mu bijyanye na fiziyolojiya, no kuvuga ubumenyi bw'imikorere y'umubiri w'umuntu,
yaje gutwarwa hanyuma no kwiga imiterere ya roho ya muntu. Nuko rero ubwo washinze itsinda ry'abasesenguramiterere cyangwa structuralist, ibi bikaba bivuze ko yari ashishikajwe no kwiga ibintu by'ibanze biranga ubuzima bwa buri munsi bwa muntu. Ibi kugira ngo abigereho yifashishije laboratoire ye, ubundi yafashe ubushakashatsi yari yarakoze mu bumenyi kamere abusanisha n'ubushakashatsi mu mikorere ya roho ya muntu. Nibwo rero yadukanye uburyo bwo kwitegereza bwitwa ukwigenzura witekerezaho cyangwa introspection, kugira ngo bumufashe gukusanya amakuru ajyanye na roho y'umuntu. Mu buryo bwagenzuwe neza, yigishije abantu yakoreye ubushakashatsi bwe kwitekerezaho, nyuma bakamurondorera ibyo wabona byabaye muri kahise kabo, noneho we akagerageza gushushanya imiterere shingiro y'ibitekerezo byawe. Uburyo bw'abagerageza mu bushakashatsi bwa wundi bwabaye ingenzi cyane mu mateka, atari gusa ko yadufashije kurushaho gusobanukirwa n'imiterere ya roho, ahubwo bwananyuze cyane cyane abanyeshuri bakomeje kubwifashisha ndetse banabuhindura umuco mushya wo gukora ubushakashatsi bwimbitse mu iyigamyifatire. Gusa ibitekerezo bye ntibyanyuze bose kimwe, cyane cyane abahanga bo mu by'imyifatire b'icyo gihe, ndetse harimo n'abazangirangendo be. Ni muri urwo rwego rero mu cyiciro cy'iyigaroho havutse itsinda ryo kumuvuguruza ryiswe iry'isesenguramikorere ya roho. Muti byagenze bite rero? Bijya gutangira hadutse umugabo ugifatwa kugeza n'ubu nk'umukeba ukomeye wahanganiye na wundi umwanya w'icyubahiro wo kwitwa umubyeyi wa Busikologiya. Akaba ari umuhanga mu bya Busikologiya w'Umunyamerika, William James. Uyu mugabo ndetse benshi bakunze no kwita se wa Busikologiya muri Amerika, yigishije icyiciro cya mbere cya kaminuza muri Busikologiya muri kaminuza rutura ya Harvard mu 1875. James yiyemeje guhangana na wundi yifashishije igitabo byaba byaramutwaye imyaka 12 yose kwandika, kikaba ari cyo gitabo cya mbere cyanditswe kuri Busikologiya, gifite umutwe ugira ngo amahame ya Busikologiya cyangwa se Principles of Psychology, cyasohotse mu 1890. Muri icyo gitabo yagerageje kwerekana ko ibitekerezo, amarangamutima, imyigire ndetse no kwibuka, kimwe n'ibindi bikorwa byose bibera muri roho ya muntu, byose bikora umurimo umwe w'ingenzi ari wo kudufasha gukomeza kubaho nk'inyokomuntu. Yamaganiye kure uburyo bwo kwibanda ku miterere y'ibitekerezo nk'uko yakoreshaga, ahubwo we yibanda ku mirimo cyangwa ibikorwa n'igice cya roho gihugutse, aricyo bita conscious mind, hamwe n'intego cyangwa ibigamijwe mu myifatire y'umuntu. Ubwo abatangije iryo tsinda ryiswe iry'abasesenguramikorere, ari byo kuvuga abantu biga uburyo inyamaswa n'abantu babasha guhangana n'ubuzima bwo mu isi babamo. Nubwo James atigeze ashishikazwa cyane n'ubushakashatsi mu by'imyifatire, inyandiko n'ibitekerezo bye biracyifashishwa cyane na benshi muri iki gihe. Gusa nawe nyuma yo guhangana na mugenzi we no kwiyerekana nk'usobanura ibintu neza kurenza, nawe ntiyatinze mu kibuga kuko yahise yatakwa n'itsinda ry'abiga imyifatire iboneshwa amaso yamucungiraga bugufi na mbere hose. Muri rusange abaharanira imyifatire igaragarira amaso bo bagabanyijemo amatsinda abiri. Irya mbere ni iry'abatoza myifatire aribo bita behavioralist, bashishikajwe cyane no kwiga uko umubiri wifata iyo hakomwe imbarutso. Naho irya kabiri rikagirwa n'abanyabuntu humanist, bo bakaba bamaranira guhindura imyifatire ya muntu hakoreshejwe uburyo bwa kamere muntu
yo kwishabikira no guharanira kwigira mu rwego rwo kwikemurira ibibazo byose kugeza ubwo ageze ku isi y'ibisubizo gusa. Aba rero mu gihe bitegerezaga banasesengura ibitekerezo by'abigaroho byakomeje kubanga mu nda, nibwo baje none wahabona mu ruhando rw'abandi bahanga bate uretse se kudushushanya, ni gute ushobora kwiga roho udashobora kubona n'amaso cyangwa kuyikozaho imitwe y'intoki? Niba ushaka kumva imyifatire byaba byiza witaye ku bigaragarira amaso, unashobora guhindura uko ubishatse ndetse n'impinduka zabyo ukaba ushobora kuzihera imbona. Ubwo uwabimburiye abandi muri urwo rugamba rushya ni uwitwa Ivan Petrovich Pavlov. Muti byagenze umutise byagenze bite cyangwa yanateye aturuka hehe? Mushobora kuba mwarigeze kumva imvugo igira iti gusa riva nk'imbwa za Pavlov. Iba babivuga babihera ku gikorwa fatizo cy'ubushakashatsi bw'umuhanga mu by'imikorere y'umubiri mu Rusiya, Ivan Pavlov, akaba ari bwo bwugururiye amarembo ku buryo bushya bw'ubushakashatsi mwigamyifatire. Mu bushakashatsi bwamenyekanye cyane mu bahanga b'iyigamyifatire n'imikorere y'inzungano z'umubiri, Pavlov yafashe icyemezo cyo kuvuzikanya ya muzika igihe cyose agiye guha imbwa ye ifu y'inyama. Murabizi rero ko ubundi igogora ry'ibiryo turya cyangwa iby'izindi nyamaswa zirya ritangirira mu kanwa, hifashishijwe amacandwe yivanga n'ibyo turya mbere na mbere kugira ngo twumve uburyohe bwabyo, ariko nanone kugira ngo byorohe kubikanjakanja no kujya mu gifu bimeze neza. Mu bushakashatsi bwa Pavlov, imbubura z'amacandwe zayakoraga ku bwinshi igihe imbwa yabonaga ifu y'inyama ndetse n'igihe iyo fu yabaga igeze mu kanwa. Gusa ariko Pavlov amaze gusubiramo uburyo bwo kubanza bwo guhuza amajwi y'ikanya n'ifu y'inyama inshuro nyinshi, akanwa k'imbwa katangiraga kuzura amazi igihe cyose ikubise ugutwi ijwi ry'ikanya ya muzika, kabone n'ubwo nta biryo yigeze ikiryera. Ibi byose Pavlov yabikoraga agamije guhuza ayo majwi ikanya n'ibiryo. Ni muri urwo rwego rero yatangiye kubona igisubizo cyatojwe ari cyo kuzura amazi mu kanwa, cyatewe n'imbarutso cyangwa stimulus ariyo yo kuvuzikanya ya muzika. Iyo mbarutso rero ikaba yari itandukanye cyane n'iyayibanjirije ariyo yo kubona ibiryo. Iki gitekerezo cya Pavlov cyakomeje kwifashishwa n'ababusikologi batandukanye nk'uburyo bushya bwo gukora ubucukumbuzi mu guteza imbere itozamyifatire cyangwa behaviorism. Bifashishije ubu buryo kandi abahanga batangiye gufata imyifatire nk'ifite inkomoko ku byo waciyemo mu bihe runaka byahise. Ibi byafashije abahanga batandukanye gusobanura uburyo ibikorwa bimwe na bimwe biranga umuntu ndetse n'ubudasa mu bantu bigizwe ahanini n'amasomo bagenda bafata mu buzima cyangwa ibyo bigira mu buzima banyuzemo. Abahanga mu by'imyifatire ya muntu bashingira ubushakashatsi bwabo ku myifatire igaragarira amaso bamenyekanye nk'abatoza myifatire cyangwa aba behaviorist. Aba bakaba bahagaze ku gitekerezo nk'uko byemejwe n'umuhanga mu by'imyifatire ya muntu, akaba ari nawe ufatwa nk'umubyeyi wa witoza myifatire cyangwa behaviorism witwa John B. Watson. Ako ubusikologiya igomba kwibanda gusa ku bigaragara kandi bifatika ku myifatire. Watson yakomeje ashimangira ko ibigaragara byose ku myifatire yemwe n'ibisa nk'aho byikora bitagendera ku bushake bw'uyigaragaza, ahubwo bituruka ku nyigisho y'umwihariko igenwa n'imbarutso yihariye ituruka mu bintu bidukikije. Gusa nubwo Watson ari we wasobanuye kandi ashimangira amahame y'itoza myifatire, undi munyamerika Frederick Skinner niwe watangije igitekerezo cy'ishimangira cyangwa reinforcement. Ishimangira muri busikologiya risobanurwa nk'igisubizo ku myifatire myiza yagaragajwe kiyongerera amahirwe yo kuzasubirwamo n'uwayiranzweho. Skinner rero
yakoze ibishoboka byose ngo yerekane uburyo tekinike ye yo kugerageza guhindura imyifatire y'abantu ishobora gukoreshwa muri sosiyete muri rusange. Ibi yabikoze yifashishije igitabo cyakanyujijeho cyitwa Golden Two, aho yerekanye igitekerezo cye cya utopia. Iyi utopia ni umujyi muto aho gutoza imyifatire binyuze mu gushimangira cyangwa guhemba abantu bagaragaza imyifatire ifatwa nk'ishimishije igenga buri kintu cyose cyakenerwa mu buzima. Kubera ubuhanga bwe, Skinner yari isararanze atari gusa muri rubanda rusanzwe, kuko no mu ruhando rw'abahanga mu by'imyifatire nawe yarabicaga bigacika. Yari yarabaye icyamamare ku buryo isura ye itasibaga kwigaragaza ku barebaga televiziyo muri icyo gihe. Ikindi kandi, igitabo cye cyitwa Beyond Freedom and Dignity nicyo cyabaye indashyikirwa mu kugurishwa muri icyo gihe. Byongeye kandi, hari haravutse amatsinda menshi y'abanyawalden ari bo mpirimbanyi z'abashyigikiye ibitekerezo byo mu gitabo cya Walden 2. Yashyizweho hirya no hino mu bice bitandukanye by'igihugu, bituma abantu benshi batangira gutoza abana babo kujya mu bwiherero ku gihe cyangwa kumenyesha ababarera ko bashaka kwituma. Nibwo batangiye gutoza abantu batandukanye uburyo bwo guta ibiro, kureka itabi no gutsinda indwara y'ubwoba budafite ishingiro cyangwa phobia, bakoresheje uburyo buva mu bitekerezo bya Skinner. Gusa Skinner yanenzwe cyane n'abantu batari bake bashinjaga tekinike ye yo gushimangira kuba yarifashishaga ubuhenda abana mu kumenyereza abantu imyifatire mishya akoresheje uburyo bw'ibihembo. Ukuri bo bwari uburyo bwo kugabanya umudendezo bwite w'abo ubwo buryo bwakorerwagaho. Uretse ibyo ariko, yanashimiwe muri rusange nk'umuntu wari ufite icyerekezo mu mibereho mbonezamubano. Ibyo ari byo byose, ibitekerezo n'uburyo byo kwiga no guhindura imyifatire byagize uruhare runini mu kuvugurura imiterere ya busikologiya mu gihe cye. Ikindi kandi, muri rusange, ubuhanga n'uburyo bw'abatoza myifatire bwabashije guhanga mu ubuhanga gakondo mu buvuzi bw'ibibazo byo mu mutwe bwifashisha busikologiya. Ubuhanga bwo gushimangira cyangwa kugenzura ibihembo n'ibihano byaramamaye cyane mu barezi, mu burezi ndetse n'imashini yo kwigisha ya Skinner niyo yaharuriye inzira inyigisho zifashisha mudasobwa cyangwa computer assisted learning zo mu gihe cya none. Byongeye kandi, umubare munini cyane w'abasikologi na n'ubu bakoresha uburyo bw'ubushakashatsi bwahanzwe na Skinner mu marabo yabo kugira ngo babone ibisubizo nyabyo mu bushakashatsi bwabo. Gusa itoza myifatire yanenzwe muri rusange mu buryo ridaha uburemere bukwiye isobe ry'imyifatire y'abantu. Ibyo bigashingirwa cyane mu kuba ubushakashatsi bwinshi bwabo bwarakoresheje inyamaswa ku buryo bigoye kwanzura ko imyanzuro yabwo yagereranywa cyangwa igasobanura imyifatire nk'iyo ku bantu. Nk'urugero, abanegura itoza myifatire bahamya ko bigoye cyangwa se ntibinashoboke kuryifashisha mu gusobanura umuvuduko umuntu yakoresha mu kwigororera. Ku bw'ibyo ndetse n'ibindi byinshi, nabo ntibatinze mu ruhando kuko nabo bagabweho ibitero shoma biturutse iwabo mu rugo, bigabwe n'abaharaniraga imyumvire ya kimuntu aribo bita aba imanisti. Nk'uko twabibonye haruguru, imitekerereze ya kimuntu yavutse hagamijwe kuvuguruza ibitekerezo by'abatoza myifatire. Hari mu mwaka w'1960 ubwo abahanga mu by'imyifatire bagendera ku matwara ya kimuntu nka Abraham Maslow, Carl Rogers na Roro May bavuze ko kamere muntu igenda ihinduka kandi ko umuntu ari yiragira ikicyora. Itandukaniro ryabo n'abatoza myifatire ndetse n'abasesenguramitekerereze tuzarebera hamwe mu kiganiro gitaha, nuko bo batabona umuntu nk'ugomba kuyoborwa n'ibintu bibera
aho haba cyangwa imbaraga za roho zisinziriye. Kuri bo, ahubwo ibidukikije n'izindi mbaraga zo hanze y'umubiri wacu biberaho gusa kudufasha gukurira imbere. Basobanura ko kamere y'umuntu yishabikira kandi kihimbira inzira zo kugenderamo aho guhora itegereje gusubiza kubigwiririye biturutse hanze y'umubiri. Iyigamyifatire rishingira ku bumuntu risobanurwa rero nk'imyumvire cyangwa ibyerekezo by'iyigamyifatire bishishikariza ubushakashatsi bw'umuntu wese wuzuye izwi nka holisime. Uburyo bw'ubuntu bushimangira uburyo buri muntu wese yihariye kandi afite ibitekerezo bye bwite yifitemo ubushobozi bwo kwiteza imbere kugera ageze ku rwego rwo kwigira. Kuri bo, ubu bushobozi cyangwa akazoza uko gukura no kwiteza imbere niko kaganisha abantu ku buzima buzira umuze. Abahanga mu by'imyifatire bashingira ku buntu bifuza ko imyifatire ya muntu itareberwa ku maso y'indorerezi gusa, ahubwo uko yasesengurirwa neza mu mboni za nyiri imyifatire bwite. Ibitekerezo bya muntu kandi bitwemeza ko utura abashingwa byishimo byacu ndetse kandi n'imibereho myiza yacu nk'abantu igendera ku byemezo twifatira twebwe ubwacu. Ni ukuvuga rero ko twifitemo ubushobozi karemano bwo kugera aho twigira, ari nabwo butuma twiyumvamo inyota yo kwiteza imbere kugeza ku rwego rwo hejuru cyane hashoboka ku bantu. Iyi myumvire rero bakaba bayinyuranyeho cyane n'abatoza myifatire, kuko abanyabuntu bo bemeza ko roho y'umuntu imuha ubushobozi ntayigayezwa bwo guhindura isi, akaba ari we wayiha icyerekezo igenderaho aho kuba ari isi igena imyifatire ya muntu. Gusa nabo nubwo bahawe rugari baje gusumirirwa no gushyigurwa n'abo bita abagestatist bateye baturuka mu Budage, bo bazanye iyabo myumvire yifata mbumbe cyangwa veritaime. Aba veritaime cyangwa abafata mbumbe bari bagize itsinda ry'abahanga mu by'iyigamyifatire b'Abadage bari barangajwe imbere na Max Vetemer, Wolfgang Korel na Okurtikovka. Baje bamaganira kure amahame y'isesenguramiterere n'itoza myifatire. Batangiye bagira bati, ninde wavuze se ko ibigaragara tubona n'amaso ari igiteranyo cy'ibice by'ibyo tubona? Ku bwabo, ahubwo iyo witegereje ibikuri imbere, icyo uhita ubona ni imbumbe y'icyo ureba. Ni ku bw'iyo mpamvu rero bo bayivuze bati, icyitegererezo mbumbe aricyo bita mu Kidage gestalt, nicyo cyakagombye gushyirwa imbere niba ushaka kumva imyifatire y'abantu. Batanga urugero ko iyo ureba intebe, icyo ubona ni intebe muri rusange aho kubona amaguru yayo, icyicaro cyayo n'ibindi bice biyigize. Urundi rugero umuntu yatanga kuri aba iki gitekerezo cyane gestalt, rurimo nka video zifatwa na kamera. Iyo kamera ifata amashusho y'umuntu ugenda, ikifata ni urukurikirane rw'amafoto, ariko iyo ureba ubona ari nk'aho ari ifoto imwe y'umuntu irimo kugenda. Ikindi, iyo urebye amatara akurikiranye nko ku matara yo ku muhanda, ubona icyerekezo yerekana aho kubona itara rimwe ryaka irindi rizima. Abahanga mu by'imitekerereze ya gestalt bemeza kandi ko ibyo tubona bishyirwa hamwe mu gukora ibyitegererezo byacu bya buri munsi.
ubu buryo bwabaye intangiriro y'uburyo bwo kwiga busikologiya hifashishijwe imikorere y'ubwonko, ari nayo tuzarebera hamwe mu kiganiro gitaha. Reka dusoreza rero ikiganiro cya none, tubararikira gukurikira uko intambara yakomeje ndetse n'uburyo yaje kurangira mu kiganiro gitaha. Ntimuzacikwe, turabararitse kandi tunabashishikariza gukora subscribe no gukanda ku nzogera kugira ngo ntihazagire ikiganiro cyacu na kimwe kizabacika. Tubifurije gukomeza kugira ibihe byiza.